abyawe n'umukobwa we afashwe ku ngufu. Umwana mu kuvuka nawe yavukanye ikibazo ariko bakibonye nyuma. Kumaso utareba nje ukafatishishiri mwingiri kubasuhuza. Nje nitwa Kundukundwe Gertrude, nkaba ndi mpagaze hano mpagarariye itsinda ry'abafite ubumuga. Turi mu kagari ka Kamashashi, umudugudu n'ikibaya. Aba turi kumwe rero ndagira ngo mbabwire ko n'abashyitsi badusuye n'umunyamakuru wo muri Bwiza TV. Hanyuma yaje kudusura kugira ngo arebe imibereho yanyu abafite ubumuga. Ese mubayeho mute? Mugiye kumuganiriza hanyuma reka tumuhe ikaze abasuhuze. Hano nyine buzima tubayemo kubera nyine biba bigoye kuba wenyine, twahisemo kwibumbira mu matsinda nyine duhurira hamwe tukizigama kugira ngo nyine tujye dufashanya mu bibazo bigiye bitandukanye twashobora kuba twahura nabyo. Nyine tujya dufashanya dusurana ibintu nk'ibyo. Umwana wawe ufite ubuhe muga? Umwana wawe abana n'ubuhe muga? Nabwire ko nyumva? Afite ubumuga bw'ingingo nyine ntagakomeye neza. Gerageza kumunyereka. Afite ubumuga bw'ingingo. Wigeze ubasha kuba wabona nk'amahirwe cyangwa se ubufasha bwo kuba wamujyana kwa muganga? Najyaga mujyane nyine njya mujyane rimwe na rimwe. Kwa muganga bageze bagufasha? Nyine ni ukumukorera amasiporo bisanzwe. Tubwira, hari abantu baba bakurikiye Bwiza TV bashobora kuba bagufasha wenda nk'ikintu bagufasha? Nyine bishobotse bamfasha nkazajya kumuvuriza i Gatagara. Murakoze. Yitwa Muhawe na Virginie. Yego. Nanjye mfite umwana ubana n'ubumuga. Nanjye nkaba ndi muri iri tsinda. Iri tsinda rimfasha byinshi, ryamfashije kuva mu bwigunge, rimfasha no kwiyakira ubwanjye. Umuntu iyo afite umwana umeze gutya biragoranye kwiyakira atagize abantu bamuba hafi ngo bajye bamukomeza umutima. Nanjye aba bagenzi nkimara kumvira itsinda naraje negerana nabo baramfasha, badufasha mu buryo bwinshi butandukanye bwo kuduha impuguro no kudusura no kutwihanganisha mu buryo bijyanye no kumuvuza. Nanjye uyu mwana naramuvuje uko ubushobozi bwanjye bungana, ariko mbonye n'abamfasha kugomeza kumwitaho byanshimisha cyane. Guheruka kwa muganga byari bigeze hehe? Ahantu bigeze ubu ngubu ageze ku rwego rwo kuba yabasha kwiyegura no kuba yagira akantu yabasha gufata no kwiyubika no kwiyubura. Afite imyaka ingahe? Afite imyaka itatu. Nko mu gihe umaze nko muri iri tsinda n'ubuhe bufasha bagiye bakugenera nk'abantu mufatanyiriza hamwe muri itsinda? Mu gihe mazemo ubufasha navaga banjye ubufasha bangejejeho ni uko bamfasha bakansura bakamenyesha na gahunda zose z'ababana n'ubumuga babasha kuzikurikirana. Hari nk'abagira neza mwigeze mubasha kuba mwahura wenda ngo bagire icyo bagufasha? Ntabwo twari twabona. Ni nk'iki nk'ubuyobozi bwo muri kano gace bubafasha? Muri aka gace ubuyobozi bwaho ikintu budufasha ni ukuduha impuguro no kutuganiriza uburyo tugomba kwiteza imbere dukoresheje uburyo bw'amatsinda. Uyu mukecuru turi kumwe yitwa Nyirandeza Albertine.
Nyirendeza Albertine ni umwe mu bari mu itsinda hano nawe afite ikibazo cy'ubumuga bwo kutumva. Akaba afite n'umwuzukuru we nawe wavutse abyawe n'umukobwa we afashwe ku ngufu. Umwana mu kuvuka nawe yavukanye ikibazo ariko bakibonye nyuma. Hanyuma umukecuru we kuza mu itsinda nuko afite ikibazo cy'ubumuga, hanyuma aza kugira n'umwuzukuru ufite ikibazo cy'ubumuga bwo mu mutwe. Nyina umubyara yaramumutanye kugeza ubu niwe urimo kumurera, nta bushobozi afite. Yagerageje kumuvuza, yewe bamujyanye no Indera asanga umwana afite ikibazo mu mutwe, nabyo birashaka ubushobozi bwo kumuvuza, ariko kugeza ubu ubushobozi bwarabuze. Nawe uko mumureba hano nta bushobozi, umwana afite umwuzukuru we nta bushobozi, bombi bakeneye ubushobozi bwo kuvuzwa. Ni muri bya bibazo abanyamuryango bavuze nabwo ubushobozi bwo kuvuzwa ndetse no kwiga. Umwana afite igihe kingana imyaka ye? Afite imyaka 3 n'amezi 3. Nawe yakagombye kugira uburyo bwo kujya mu ishuri nk'abandi bana akagira ubuzima. Ngabwira abakurikiye Bwiza TV. Nitwa Uwera Delisa. Fitumo kazi kawutareba. Kanjye kwa muganga. Yikuza amaso. Ndiga. Ndigendera. Kanjye kwa fitumo kazi kawutareba. Mama wanjye nawe kazi kivuza njyewe. Je vais vous montrer ce que je veux dire. Je veux dire, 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 je veux Murakoze. Nongeye kugira icyo mvuga uyu mwanya. Murakoze ko mumpaye umwanya wo kuvuga. Icyo nshishikariza aba babyeyi nuko abafite ubumuga bashoboye. Barashoboye. Impamvu mvuga ngo barashoboye. Urabona uyu mwana mumaze kuvugana. Niwe nakubwiye wanjye. Aho yiga rero nuko ngo yize mu yandi mashuri kuko bigaga ibitajyanye n'ubuzima bwe nsanga bidashoboka. Niko kumujyana mu ishuri ry'abana bafite ubumuga. Bamwigishije rero ibintu byinshi kandi bitandukanye. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu tuvugana azi guteka, azi kwimesera, azi kwikarabya. Afite imyaka ingahe? Ubagize imyaka yavutse muri 2000. Nubwo ubona afite atakuze ariko ni bwa bumuga nyine. Ariko ibintu byinshi barabibigisha bigisha abana. Niyo mpamvu navuga ngo ababyeyi mwadufasha mugafasha n'abandi batarageza abo bana mu ibyo bigo bifasha abana. Abana bakabasha kugera ku bigo bihwanyije n'ubuzima bwabo. Nicyo rye nsaba kugira ngo umubyeyi nk'uyu nguyu utabasha kweguka bakabashije kumufasha akabasha kweguka, kandi hari inzobere zamenyere gufasha aba bana. Ntabwo twatererana aba bana ngo nuko bafite ubumuga. Amahirwe nagize gihe wanjye ntabwo yagize ubumuga bw'ingingo, ahubwo yagize afite ikibazo cyo mu mutwe, afite ubumuga bwo mu mutwe. Ariko ubwo iyo ari kumwe n'abamufasha bagenda bamwigisha buhoro buhoro ahura n'abandi nk'uko bure batwihuje nk'itsinda. Iri tsinda naryo ridufasha kuhura tugahura, ndetse bakabona uwanjye afite icyo yabashije kumenya n'undi yabashije kumenya, ndetse tukanamenyana nk'ababyeyi. Umuntu ntabone ko ari nawe wenyine. Icyo rero nta kindi nongeraho, turasaba ubuvugizi bwayo. Tsinda ikintu cyakongerwamo ni nk'ubushobozi, yenda nk'ubushobozi, Imana nk'ubushobozi, yenda
yenda nko kwera ubushobozi ntabwo nk'amafaranga amafaranga nibitekerezo amafaranga mafaranga nibitekerezo kandi mukanadusura mukanadusura ngubwo bimukomeza mukanadusura nibitekerezo nabyo birakenewe nibitekerezo birakenewe imbere n'imbere y'amafaranga yego nayo ni meza ariko nibitekerezo nabyo birakenewe sa bitekerezo bitekerezo nuko mwadusura katuganiriza kuko bite hari byo tuba tutazi ariko mwebwe mukabiduha Francina nkaba ndi mu itsinda rya tumurere kibaye kitsinda ryamfashije nuko kuva naterana n'abandi twagiye duhura tukaganira ku bw'ibibazo by'uburwayi bw'abana bacu cyangwa se n'abagenzi bacu barimo barwaye tugahumurizanya ikindi ryamfashije hari igihe cyabayeho biba ngombwa aho njya kuvuza umwana igatagara mbura tiki naraje baranguriza njyewe nubwo umwana wanjye atavuye ngo akire ariko mu bushobozi bwacu bw'itsinda twari dufite bari bamfashije mbasha kujyayo nibyo rero nabyo ndabashimira nk'abanyamuryango tubana mu itsinda ikindi gikorwa uko nabwiyo ntaba muri iryo tsinda simba narabonye uwe ngo uziyo tiki ese ubona bakongerwamo iki cyangwa cyahinduka cyahinduka se nyine turaba afite ubumuga mu bushobozi bwacu twizigama mu mugabane wa 300 nta nubwo twese tunuzuza ariko tugize amahirwe twabona abadutera inkunga inkunga ya mbere nkubwo urumva najyanye umwana igatagara ntiyabashije gukira ariko iyo ngira ubushobozi aba yaravujwe agakira kuko umwana wanjye yari afite ubumuga bw'ingingo ubwo rero buri iyo umuntu afite ubuzima bafite byose noneho tuvuye ku ruhande rwawe uruhande rw'itsinda aho murumva babafasha iki mu ruhande rw'itsinda mu ruhande rw'itsinda itsinda nakubwiye ko ari ikintu cyiza niba twizigama wenda 50,000 ni urugero habaye harimo na 500 kuba umuntu afite ubumuga buriya natwe abafite ubumuga barashoboye harimo amafaranga menshi hari n'uwaguze akajya areba ikintu runaka akora akiteza imbere mu bushobozi bwe uko imbaraga ze zingana ubwo rero urumva twabonye nk'umuterankunga akadufasha natwe byadufasha umuterankunga urumva yagufasha iki gutanga imirimo ku giti cyanjye cyangwa kwitsinda ku giti cyawe urumva yabafasha iki njye niyo umwana wanjye yakwiga akavurwa agakira akiga birabaye ku ruhande rw'itsinda na bagenzi bawe ku ruhande rw'itsinda harimo abafite ikibazo cy'ingingo batashobora kwigurira urugero hari abakwiriye imbago ese ntutekereza yuko baramutse babateye inkunga runaka akavuga ati ababyeyi barimo bose ugiye kubaha wenda umwuga biga gutya na gutya tuzafashe kugira ngo bikorere bitewe ko bitabafasha kujya mubona amafaranga avuza abana banyu ibyo nabyo ni byiza ariko harimo nk'ababyeyi bafite ubumuga babonye ko harimo abacitse amaguru n'ubwo ubuyisita bose badahari nabwo byabafasha twanabyishimira cyane kurushaho urakoze cyane saba murakoze nawe nitwa Mujawa Yezu Josiane tuye muri uyu mudugudu nanjye mba mu iri tsinda ry'abafite ubumuga ariko sinjye ubufite ni umwana mfite ufite ubumuga bwo mu mutwe afite imyaka 6 itsinda nari ntaramenya amakuru yaryo neza nagiye mu itsinda irya mbere ryarabyaye twe turi irya kabiri turi mu rya kabiri n'abandi babidukanguriye natwe turaza tuza kwifatikanya n'abandi nuko itsinda ikintu ridufasha ni uko tuva mu bwigunge twumva ko atari twe turi twenyine tukaba turi kumwe n'abandi tugahuza ibitekerezo nubwo nta bushobozi tuba dufite ariko iyo abantu bari hamwe ntacyo batageraho numva ikintu mwadufasha
nuko mwajya mutwereza nk'abantu bakajya baza bakaduhugura kuko hari imvugo nyinshi abantu bakoresha babwira abantu bafite ubumuga mbese bakabona nk'aho atari abandi bantu bakabasuzugura bakababwira imvugo idakwiriye bikababaza tubonye nk'amahugurwa bakajya baduhugura byadufasha ikindi nakongeraho hari igihe umuntu aba afite umwana ariko adafite ubushobozi bwo kuba yamuvuza mbese ari umukene mwadufasha mukadukorera ubuvugizi nimba ndi umuntu yamuvuza kuri mitiweli mbese mukadukorera ubuvugizi tukabona ukuntu abo bana bakurikiranwa tukamenya ikibazo bafite kuko hari igihe uba ufite umwana utazi ikibazo afite nta n'ubushobozi ufite bwo kuba wamukurikirana icyo kintu mukidukore mwamutugire neza murakoze icyo nimaze kongezaho ni uko ntari mfite aho kuba bakanguriza amafaranga ajya gushaka aho kuba narijemo nyine kugira ngo niteze nanjye imbere kubera ko ntafite imbaraga zo kujya gukora no kugira ngo nanjye niteze imbere kubera ko nta mbaraga zo gukora mfite ayo ntanga hari igihe wenda mbasha kuba nakora nk'akaraka gatoya kugira ngo nkayabona kongererwamo kugira ngo tubashe kwiteza imbere ni uko badutera inkunga bakadufasha inkunga wenda nk'aho batwigisha wenda imirimo y'amaboko yo gusuka cyangwa se kudoda natwe tukiteza imbere tukareka guhora duteza amaboko umwana w'imyaka 10 ariga yiga kakanombe ubana n'umuga ngewe mbana n'umuga natewe no kwa muganga barambaze bambaga nabi sinzi nimba ni nabi cyangwa ni neza bibone mubazi uko babigenje ariko umbana n'ubumuga nyine bwo mu nda n'umugongo nta kintu mbasha gukora gifite imbaraga cyane ku buryo najya gukora bihagije nitwa Kimpaye Goretti mbarizwa mu mudugudu wa Kibaya akagari ka Kamashashi nkaba ndi mu bantu babyaye umwana ufite ubumuga ariko kubyakira byari byaranshanze cyane nkumva ntibinyoroheye ariko kubera amatsinda twagiye tujyamo yagiye atugirira umumaro tuba mu itsinda ryitwa Tumurere ubwo mu kutugirira umumaro twagiye twiterateranya tuba abantu benshi dusanga twese dufite abana bafite ubumuga tugenda duhumurizanya muri uko guhumurizanya amafaranga dutanga turaguzanya tukabasha kuba twavuza abana nicyo kintu cyatumara iryo tsinda ni ukuganira tugasurana tugahumurizanya nyine tukajya tunaguzanya amafaranga mu itsinda itsinda ndimo intego mfite ni uko twatera imbere hari uburyo bwo gufashanya tukabasha gutera imbere mu byo dutera imbere uretse kuvuza abana turaguzanya icyo twakwiyongeraho keretse tubonye nk'abatwigisha imyuga tukabasha gukomereza tutarinze wenda kujya dutega amaboko ngo turasaba ngo cyangwa turagira gute ariko tubonye badutera inkunga wenda bakatwigisha iyo myuga twanabyo byaba ari ukwiteza imbere ikintu nabasha gukora keretse nize nk'imashini imashini y'amaguru kudoda imyenda kumva yuko byakuvana hirya kugeza he ndetse no kuri bagenzi bawe ahantu byabasha kungeza nk'ubu kereya ageze igihe cyo kujya ku ishuri wenda nabasha no kubona imaze kumenya iyo mashini najya nkora n'ibiraka byo kudoda imyenda nkabasha no kumujyana nko mu ishuri kuko ubu ngubu urabona mu myaka 5 afite akakwiye nko kuba yiga garidiyene ariko amashuri yabo arahenze kandi ukareba iyo umujyanye ku kindi kigo nabwo usanga abandi bana bamuseka abamukubita abagira gute ariko ubwo urumva ko uwo mwuga wenda ubonetse nabasha no kumwishyurira nko muri iryo shuri amazina yanjye nitwa Muraza Nasimu ntuye mu murenge wa Nyarugunga akarere ka Kicukiro nkaba ndi mu itsinda ry'abafite ubumuga akaba
ndi umwe mu bantu bagize igitekerezo cyo kurishinga kuko nabonaga akamaro k'amatsinda nk'umuntu ufite ubumuga narebaga ko hari abandi benshi duhujije ikibazo ariko cyane cyane nkababazwa n'ababyeyi muri aba bantu bona ababyeyi bari bafite abana bafite ubumuga amakuru nagendaga nkurikira kuri radio ku mateleviziyo nkabona ukuntu umuntu ufite umwana ufite ubumuga uwo mwana bafite ikibazo gikomeye ndetse n'umubyeyi we cyane ko nabonaga hari abana bashyirwa mu kato gasanga barabahisha gasanga umubyeyi wabyaye umwana ufite ubumuga gasanga ameze nk'uwahungabanye mbese nifujije ko twakora itsinda tutagamije cyane nk'uko abandi bakora amatsinda bakeneye iterambere rya cyane ahubwo twebwe dukeneye kuganira no guhumurizanya nubwo buryo bwatumye nifuza ko twatangiza iri tsinda mwarishinze nka ryari 2018 mu kwezi kwa 12 nko kuva muri 2018 kugeza uyu munsi none turi mu mwaka 2021 kugeza kuri ubu ngubu ni nk'ibiki mumaze kugeraho nk'abantu muhuriye muri no tsinda ni ibintu byinshi ikintu cya mbere ari nayo ntego nyamukuru twe twaye dufite kwari uguhura twebwe ubwacu tukamenyana tugahumurizanya kumva yuko ufite ubumuga cyangwa wabyaye umwana ufite ubumuga ukumva udaciriweho iteka ko nawe uri umuntu nk'abandi kandi ushoboye mu rwego rw'uko twumvaga guhita duhura ngo cyane ko abafite ubumuga urabona ntabwo tubasha no kugenda ariko mwaba ababyeyi babyaye abana bafite ubumuga twarabonanaga turaganira turavuga ngo kubera ko amatsinda tubona afite akamaro mu gihugu ateza abantu imbere natwe dutangira dutanga igiceri cy'ijana ariko intego nyamukuru ari ukugira ngo abafite ubumuga tugire ahantu duhurira ku buryo ijwi ryacu ryajya rigira ahantu ryumvikana bivuze rero ngo twatangiye dutanga igiceri cy'ijana ababyeyi benshi wasangaga n'ubonye ubwo bufasha bwa leta bwo kuvuza umwana akabura ati kiri bumujyane y'amafaranga twateranyije tukamuha akajya kuvuza umwana cyangwa niba ari nkanjye nanjye nkajya kwivuza gutyo gutyo ni ukuvuga ngo byaradufashije iri tsinda kugeza kuri ubu ngubu mufite nk'abanyamuryango bangahe tumaze kugira 63 ni ukuvuga dufitemo igitsina gabo 27 igitsina gore 37 byose hamwe bakaba 63 hagiye harimo abana n'aba ubundi ni ukuvuga ngo iyo ari umwana ufite ubumuga umubyeyi waba amuhagarariye iyo ari umuntu mukuru nkanjye mba nihagarariye ariko twifujije gushyiramo n'abantu bazima kuko urumva ikintu nyamukuru twari dukeneye ni ihumure guhumurizanya tukumva yuko Imana idufashije tukazagera ubwo tubasha no gukora twajya dukenera ba bantu bazima ari uwo dutuma nk'ubu niba dukeneye kuvuga ngo dukeneye amakuru ahantu aha n'aha tugatuma wa muntu muzima ubana natwe mu itsinda niba nk'ubu twifuza ko twazagira icyo dukora umushinga ubyara inyungu tugize Imana ni ukuvuga ngo hari abo usanga bafite ubumuga ku buryo nta kintu abasha gukora ariko iyo uri kumwe n'umuntu ufite ubuzima mbese ingingo wowe ufite ibitekerezo muruzuzanya ugatekereza ufite ingingo akaba yakora mukiteza imbere kuva igihe mwawushingiye muri 2018 kugeza kuri ubu ngubu ni nk'izihe mbogamizi cyangwa se inzitizi muhura nazo mu buzima bwa buri munsi nk'abantu muhuriye muri no tsinda ni nyinshi cyane urumva icya mbere cyo wenda mu iyi minsi ikintu cyeze imbogamizi rusange ku isi yose ni coronavirus ariko no mu bundi buzima busanzwe urabizi abantu bafite ubumuga nk'uko bano babyeyi babikubwiye icya mbere kuvuza umwana ufite ubumuga ni ibintu bihenze cyane nanjye ubwanjye nkanjye tuvugana ibintu by'insimburangingo birahenze si no kuvuga ngo birahenze ushobora gusanga n'ubundi iyo tubikoresha kubona abaganga bakigukorera ni ibintu bigoranye wenda kubera leta nziza dufite leta y'ubumwe iyobowe na perezida Paul Kagame baratworohereje ngo tubibone ukurikije uko kera byari bihenze ubu hari igihinduka ariko ntago biraba ibyo tubasha kwigondera n'ubundi biracyagoye ese kugeza ubu ngubu hari abafatanyabikorwa cyangwa se abantu baba babafasha mwamufite abantu twaba twarabonye n'abantu bo muri AAA nabwo ikintu badufashije ni ukuduha amahugurwa y'uko amatsinda akorwa kandi iryo tsinda ari ryo twahereyeho ridufasha
ukuntu twubwacu duhura ariko nta bandi baterankunga niyo mpamvu twifuza ko watugirira neza yadukorera ubuvugizi tukagira abantu badufasha kuko hano harimo ibibazo byinshi cyane ku bafite ubumuga tubwire ku mikoranire y'ubuyobozi bwanyu bwo mu karere ka Kicukiro cyangwa se na hano umukorera uburyo kimufatanyamo ntacyo nabashinja kuko ukuriye abafite ubumuga mu rwego rw'umurenge aratuzi yabashije kudukorera ubuvugizi gusa nuko nk'uko byumva dutangiye vuba 2018 mu kwa 12 ni vuba cyane bivuze ngo ariko twageze amahirwe ukuriye abafite ubumuga ku rwego rw'umurenge atugeraho aratuzi ni nawe wanadukangurira aravuga ati ibi bintu murimo mukora ni byiza mugumye mushikishyira hamwe nubakorera ubuvugizi nubashakagiraho abasanga icyo ni icyizere iyo umuntu aduhaye icyizere bitwubaka kuruta ibintu byose bibaho kuva icyo gihe hari ubufasha barabaha wenda bw'amafaranga cyangwa se kuba bafasha bamwe oya keretse ukuriye abafite ubumuga mu rwego rw'umurenge niwe wagerageje kutubonera inkunga y'ibiryo muri cya gihe cya corona iriya guma mu rugo bwa mbere nibwo niwe wadushakiye ibyo kurya kandi nabwo nago byakwiriye abantu bose ariko nta kindi nta yindi nkunga turabona ni nk'iki wumva watanga nk'icyifuzo nko ku bantu badukurikiye ku ruhande rw'abantu badukurikiye ndetse no kuri leta n'abayobozi ibyifuzo ni byinshi cyane nawe urabyumva icya mbere ndashimira leta y'ubumwe kuba byonyine ufite ubumuga ari umuntu nk'abandi nubwo bitaratugeraho cyane ariko byonyine tuzi ko twahawe agaciro nta muntu kiduha akato ariko ibyifuzo hari kwifuza ko abana barimo hano n'abandi batabashije kuza babona ubuvuzi bukwiriye kubasha gushyirwa mu mashuri bakwiga kuko buri inzitizi ikomeye cyane ku bafite ubumuga kuba nta mashuri ahagije twigeze twiga noneho ikindi nkatwa ababyeyi barera abo bana cyangwa se dufite ubumuga kugira ikintu cyo gukora umurimo wo gukora kuko twifuza ko tutaba baba bafite ubumuga bajya ku muhanda gusaba twifuza ko twafashwa kugira icyo dukora kitwinjiriza atari ukuvuga ngo duteranyije ijana uyu munsi naribonye ejo sinaribonye byibuze tukagira umushinga twinjiriza ku buryo tuvuga ngo natwe dufite icyo twinjiza nk'abafite ubumuga murakoze nitwa Kundu Kundwe Gertrude akaba ndi presidente w'itsinda ry'abafite ubumuga hano iri tsinda ryitwa Tumurere iri tsinda rijya gutangira njye nkanjye ubwanjye naje kuvugana n'umuhagarariye afite ubumuga ku murenge ambaza ati ese ahari aho dutuye nta bantu baba bafite ubumuga bahari kandi ko nzi ko bahari ari benshi ese twababona gute mubwira ko bahari kuko jyewe nkunze mba muri komite nyobozi y'umudugudu ahari mba nikubiye ibintu byose hanyuma kubera ko jye nkunda guhura n'abaturage cyane mubwira ko bahari ambwira ko dushobora kubegeranya tukaganira ndamubwira nti twababona turabashaka nza kuvugana n'ababyeyi bamwe bambwira ko byaba byiza koko duhuye tukegerana tukamenyana nza kubegeranya turahura turaganira yemwe bamwe ariko kubyumva ugasanga ntabwo barimo babyumva neza kuko batarayahura hari ababyeyi bamwe hari nk'umubyeyi umwe wigeze kubabwira ko kwiyakira byari byaramunaniye ni nawe nahereyeho kuko ni umuturanyi wanjye wasangaga kugira ngo yakire uwo mwana we ufite ubumuga byaramugoye biramugora kugira ngo azumve ko umwana we ashobora kujya ku ishuri nk'abandi ntago abyumva akumva ko nawe mbese yagize ikibazo muri wagira ihungabana nza kumwegera ngenda nyereka n'abandi turahura dukora itsinda barambwira leta rero ndumva waduhagararira ndabibemerera tuza guhura turakora icyiciro cya mbere kirarangira kirangira tutagira konte ariko amafaranga tuyabika mu ntoki yewe ari nawe twahaye kuba umubitsi hanyuma uko tumuhaye kuba umubitsi icyiciro cya mbere kirangiye turahura turagabana mbona ni byiza no kwa guhura kuganira tukagenda duhura tumenya buri muntu afite ikihe kibazo umwana afite ikihe kibazo ese wagiye kwa muganga twamufasha iki tukaba dufite mu kigega hari agasanduka k'ingoboka tugira
ari naho dukora muri abafite ubumuga bajya kwa muganga tukamushakira itike iyo tumuhaye itike bimuha courage kuko iyo ari kumwe n'abandi bakaganira akenshi kwa bwa bwigunge abafite bituma nawe ubwe yongera kugaruka kuko iyo baganiriye akaganira na mugenzi we asanga wafite ikibazo kirenze cyakindi we yari afite muri urwo rwego rero noneho bose bakarwazanya iyo barwaje nyinjije rero umwe akumva ikibazo cy'undi n'undi akumva ikibazo cy'undi bituma agenda agaruka mu murongo ari naho twabonye wa mumama wakubwiye ko we yagize ihungabana rikomeye ku mwana we hanyuma rero bituma agenda agaruka mu murongo nk'abo bose n'abandi nuko tubwire ku mibanire y'aba bantu n'abandi baturage batuye muri kano gace aha murakoze cyane imibanire rero yabo n'abandi ku babyeyi bafite abana bafite ubumuga n'ababyeyi badafite ubumuga ego baje kwisanga ari bamwe kuko iyo ahuye na mugenzi we ufite umwana udafite ubumuga yaraje mu itsinda hano agasanga hari undi ufite ubumuga bya biganiro bagirana barahuza kuko na wa wundi udafite ubumuga arikanga ese uyu nguyu ko afite umwana ufite ubumuga njye wanjye akaba ari muzima dufatanye dute baraganira barahuza ntago yishishanya ntago ubana babanye neza ntago ntabwo yishishanye buhari Thank you.